Higura, higura, higura nawe. Muraho, mu kanya gatoya ntimujye kure, muraza gukurikira ikiganiro Higura kuri iyi channel ya YouTube. Mukore subscribe kitaza kubacika. Ikiganiro Higura muzajya mugikurikira ku wa mbere no ku wa gatatu isaa 1 z'umugoroba, ndetse no ku wa gatanu saa 12. Ntimugacikwe. Muragorana Imana, inshuti bakunze b'ikiganiro Higura, ndabasuhuje, mukomeze kugira ibihe byiza. Uyu munsi rero mu kiganiro Higura turaza kugaruka kuri bimwe mu bicurangisho gakondo, n'ubundi nk'uko tugenda tubitondora tubibabwira mu bihe bitandukanye. Uyu munsi turaza kubabwira ku ikondera. Ikondera ni kimwe mu bicurangisho bikoreshwa bumva cyangwa se bagira ngo umuziki uze kugenda neza, cyangwa se injyana yabo irusheho kumvikana neza, buri wese uyumva aze kumva biryoshye cyane. Turi kumwe rero n'umwe mu bavuzi b'amakondera, agiye kutubwira ese amakondera atandukanira hehe, kugira ngo bize kugenda neza cyane, buri wese aze kubimenya. Amakondera ni igicurangisho gakondo gisanzwe dukoresha mu Rwanda, ariko ni imwe mu nyunge z'umuco dukomora ku bindi bihugu byinjira mu muco wacu. Twakunze ko biba byiza, ariko ntabwo ubundi ikondera rikomoka i Rwanda. Ayo makondera rero abamo, ubundi avuga yungikanya ari atanu. Abanza iryitwa umurangi. Umurangi iyo uranze niwe utangira amakondera, iyo uranze wungikanya n'incuragane, nyuma y'incuragane hakaza insengo, nyuma y'insengo hakaza ikanka, nyuma y'ikanka hakaza urugunda rw'ijwi ryo hasi narwo rwitse. Ni ayo makondera atanu aba agize abakondera iyo batangiye kuvuza amakondera. Hanyuma bakagira ingeri nyinshi bayavuzamo. Ubundi amakondera aherekeza intore, ariko intore zishobora kugira imitahano itandukanye. Bashobora gutaha bari, mushobora kuvuza umusambi, ni ubwoko bw'ikondera, mushobora kuvuza nyangezi, mushobora kuvuza n'andi moko bitewe n'umutahano w'intore. Ariko amakondera yo ubwayo yungikanya ari atanu uko nyakubwiye: umurangi, incuragane, insengo, ikanka n'urugunda. Murakoze cyane. Nk'uko twavuze ku makondera, uyu munsi n'ikibazo cyacu kiraza kugaruka kigaruka kuri ya makondera n'ubundi. Ikibazo cyacu rero cy'uyu munsi, muraza kutubwira ingeri z'amakondera avuzwa ni zingahe, ni izihe? Ndabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza.